Mbitekereje akanya kanini, ndavuga nti reka mbisangize Abanyarwanda. Abanyarwanda, Airtel yasohoye pack bita Ikokinge. Ku giceri cyawe kimwe cy'100 urahabwa iminota 100 yo guhamagara. Noneho ku mafaranga yawe 200 baraguha iminota 350 yo guhamagara. Noneho ku mafaranga yawe 500, inoti imwe, urahabwa iminota 1000 yo guhamagara. Izo pack zose zerekezwa na SMS umurundo. Urakanda ugakanda paka intoki zihiye, my friend. Ikindi cya nyuma noneho, wari uzi ko izo pack zose zihamagaye imirongo yose yo mu Rwanda? Nta kindi rero, reka twikokinge. Kanda *255*1#, bro, twikokinge. Ladies and gentlemen, let's kokinge. Ikokinge na Airtel. Step into a world of fashion with Jiva Collections, your home of quality style. Jiva Collection, twigira ku ruganda tugakoresha. Samsung Truphone Tool Solution. Wari uzi neza yuko ugura telefone imwe ya iPhone bakakongeza indi ya A05 ya Samsung? Ahangaha ni ibintu byiza ku bindi. Duherereye rero ni mu mujyi, muri Sitewa, kuri ground floor, ahantu harebana no kwa Rubangura. Gura telefone imwe tukongeza indi. Izi nimero za telefone nizo ugomba guhamagara igihe cyose. Ese wari ubizi ko dufite izindi poromosiyo turimo turababwira? Ni nyinshi cyane, ibyo tubafitiye ni akarusho. Samsung Truphone Tool Solution. Nikoze wowe washimye ubushyitsi neza burundu, wanze gukira. Niwe ndi kubaza, wanze gukira. Ubundi hindubitsemo ibiki? Ubanza atari n'umwana, harimo nka zahabu cyangwa ayandi madiyama. Uzi yuko iyi ngiyi ari fagitire ya kampani uriho? Wararyamye, waragagaye. Washimye iki muri ibi bitaro? Washimye umwuka? Muri make akora ati urangerageza, urangerageza, ndaguhaza. Ese we wansunitse, wansunikira? Nese uba kwikubita hasi urumva ari ibintu byatari? Uko wagiye umenya ko ari ukubera ntwite? Ntaramera, ariko niba utwite igiki kumara, ubanza uyu mwana azafungura amarembo ajya mu ijoro. Uraho wagagaye, wabaye nk'umuntu wapfuye cyangwa wacitse amaguru, nta kintu na kimwe ushaka gukora. Uraho uragaramye, tushimye kugaburirwa, kwitabwaho, kugira ute. Ese uko Dore nayo ni amafaranga. Ibintu byose biri hano ni amafaranga uba urimo urapfusha ubusa. Ariko ubundi Ese mbe hano nakize? Nakinze. Urwaye iki se? Uzi ko wambwiye ko iyi nda yari igiye kuvamo? Inda yari igiye kuvamo, ikavamo n'ubundi wanze kumubyara. None se uyu mwana mutwise amezi angahe? Ni nka 10 na. Ntushaka kumubyara, ntushaka kumurekura, kuramo ibyo ukora. Ubundi aka kantu ubitsemo Ese ibiki? wagiye ureka? Ati ndakurambiwe hano pe, ndakurambiwe. Aya ni amafaranga yose urimo urakora. Ese Icara, umva, ekura, icazwa aho ngaho n'ibyo uguhemba, icara. Ese waje, ese Ati none se uranyishyura cyangwa ndakwishyura? Urongera gufungura uwo munwa, nta mafaranga uri bwongere kubona. Gati urarambiranye Reka hano. Mfite umwuka mubi. Wamaze, ndabona warashimye ibishyitsi, sinzi ibyo urimo hano. Sipome wazanye Reka rero gushira. Reka nkorohereze. Byara uyu mwana cyangwa ukuremo birangire, urumva? Usohoke muri ibi bitaro. Aya ni amafaranga uba urimo urapfusha ubusa. Kandi izo basi Ay, umwuka. Mu rugo ryaho ngaho warambiranye pe. Ese pome Rekera. Nga basi bwira abaganga. Baraje, baraje, ndaje. Ahubwo njye kugushakira umuntu agusezerere kuko warambiranye hano. Nyine basi unsubije. Ntacyo uba tuza, tuza uba uhumeka, nta kintu wenda kuba. Ndaje mu kanya. Abantu barahanyicira pe. Wabwiriye se basi umuganga akaza? Mwana, reka nzabe ubufasha bwa nyuma. Wumvise ko njye nibereye ku kiraka kandi ndi kwibonera amafaranga hano. Ukanza umbwire muganga azagufasha nyine. Gusa nyine wihangane, ntabwo hari. Sasa Aizi iko wapi? Nawe uri hepfo se? Hepfo hese? Ariko ubanza yagiye mu kanya mu gitondo Banza ntabwo ubizi, uko na doute kwa nini? Nuse nabimenya gute? Kuki se? Nabimenya gute se? Uramukoresha. Nawe ni umugore wawe. Sikia, so urazana ibintu bya sentiment mu kazi, umuntu uramukoresha se aragenda voyage. Ese hivi tu. Sentiment wowe ntabwo uzizana mu kazi. Nimba umubuze hepfo, muhamagara umubwire aze nimba umushaka. Halafu nani ketchup? Ketchup kandi. Mata, ndabona urafata amadécision ya hovyo hovyo tu. Kuki urafata umuntu uramwirukana, urafata undi yaragiye nta Nonse permission? Ndamwirukana yari gukora iki hano? Akazi ka Ketchup hano mw'uru ruganda, mw'aka kabari, ni akahe? Sasa turafata ketchup turamutereka hariya, nawe turagufata turagutereka hariya, bakiriya barakurikira nde? Barakurikira ndetse abakiriya baza kugura ketchup? Baza bakurikiye umuntu. Baza bakurikiye ibyo ducuruza byiza, akabenzi, amaboke. Sikia, ibyo gucuruza n'abandi barabicuruza. None se- Lakini barakurikira muntu arafite kibero. Kibero? Eh? Njye ntacyo mfite ubu. Kibero yawe inakomeye hivi, lakini ya ketchup Mbese, inafanya hivi. Ducuruza ikibero, boss. Ah, tunachuruza nani kabenzi, tunachuruza nani msokoro, lakini mwenye analeta huo msokoro ni nani? None se boss, njye ntabwo ndi manager hano. Akazi dukora simba nkareba? None se Ndiyo. ketchup yari Uko gukora? uri manager, kuki utabanza kumenya agaciro ka buri muntu? Kambwira agaciro ka ketchup. Ubu se agaciro ka ketchup ni ukuza akirirwa nkomanya umutwe nawe, ni ukuza akirirwa buri nkuru yose abonye ahimba ateranyaho ibindi? Nicyo yari yaje gukoramo hano? Namwirukanye nyine. Komanya mitwe nikisi? Akwirirwa duteranya njye nawe ngo ngaho sinzi icyo nakoze, ngo sinzi uwo nahishe, ngo sinzi uwo. Ubwo se ko niko kazi kamuzanye? Ubu se kuva ageze hano hiyongereyeho abakiriya bangahe, bose? Sasa wowe wongeyeho bangahe? Genda urebe ruguru, genda urebe ruguru, urebe ko ahubwo nabo bayize uri kumbaza batakabaye kuba bari hano bari guseriva abakiriya. None uri kumbaza ayizi nkaho Ndiyo. nakamukubaje. Eyes uri hejuru yiwe. Nawe uri Uko hejuru ye, ni manager. umugore wawe. No, lakini mbere ya kungeraho arabanza arakira kuri wowe. Ntagameraho kuko njye nta kintu mvuze kuri ayizi, ko njye ntabwo ndyamana nawe. Wowe yaraguhaye, yagiye atakubwiye, njyewe atahaye uri kumva yari namubaza iki? So, ufite maneno ya gufuha kuko ise. Ase ndafuhishwa n'iki? Hano turi mu kazi. Byo gufuha niba ari ibyo ushaka ko tuvugaho, tubivuge nyuma Turi mu y'akazi. kazi, urazana ibintu bya kunipa kumpa, None kumpa. se njyewe nimba uryamana n'umuntu akaba yasohotse hano atakubwiye ikintu ahantu agiye, uri kumumbaza gute? Ahubwo nawe nagaruka ubwo ndaza kumwirukana. None se yagiye he? Mata, urafuha. Ako se turi gufuha Sa hano ano urankunda masaha? mbimenye se. Ngukundira iki se? Sasa. Ndagukunda kuri boss wanjye unyishyura, ndakuba, ariko ibyo izo nkundo zose zindi uri kumbwira njye nazo nzi. Kuko irazana sasa urukundo hano hagati Nese yake uru na ni urukundo? Ubu turi gukundana, abantu bakundana. Urasema ngo yarampaye kise. Yaraguhaye ibyo asanzwe aguha. None se ibyo urabihakana? Mata. Na hariya hepfo si Chunga sana. Boss, ariko nawe sometime urandenganya. Urambaza ketchup mu kanya ahizi abakobwa Wowe bangana uri manager kuriya. hano na saa zinapitapita hivi ugomba Sinkubwiye kuyimanajinga. Aho bari se? Ayizi yagiye sinzi aho ari, ketchup yagiye kuko nta murimo afite muri kano kabari. Genda mu kazi, nakwambia tena, chunga sana. Yarampaye tuka, genda mu kazi. Kuki utampase wowe? Ahubwo rero reka nkubwire, umutwe ntabwo wigira inama kandi ugeneye kujya kufana kare. Biriya ni ibintu byumvikana bishoboka, ntabwo ari ibyawe gusenyera. Icyo cyo kigusenyera ngo ko ngo umuntu atarabyara, kandi n'ubundi uwo muntu ntimuraba barabikurikije amategeko, kugira wabibyara kuma kubita logique kuko nta Ahubwo ngewe numiwe. None se Paul, reka nkubaze, washakaga gutera umwana w'abandi inda utaramurongora? Ahubwo uriya mwana ngewe numva azi ubwenge, ariko buriya Paul, reka nkubwire, winamurenganya, natwe twese ni ibyo twiberamo. Ntuzongere ngo tujye dusama amada tutateganyije. Erega umwana ni ikintu gikomeye, Paul. Wowe uri kubyumva ko ari ibintu ngo umuntu yaba afite apfa gukora ngo kuko ngo ufite ngo ubushobozi bwo kuba wamureberera, ariko ntabwo umwana ari ukwaza. Mubaze. Maze uransubiza. Waba uzi isano iri hagati yanjye na Teta? Isano? Eh. Subiza icyo nyine. Isano Cyose. yihe se? Ntayo. Yaba yageze kubera ko twigeze dufata irembo mu rugo iwabo. Niyo mwaba mwarakoze, Paul, reka nkubwire aho ibihe bigeze, n'abakoze mariage basigaye babiganiraho, n'umugabo n'umugore bamaranye imyaka iyo bagiye kubyara babiganiraho. None wowe urumva ngo yaboneje urubyaro, ugaterura parafo ukayikuraho. Tubyihorere, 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 tubyihorere. Ahubwo Général. uruhinja Aha tubyihorere, tubyihorere. Ubundi uruhinja Sinshaka. rushakira iki? Kimwe bwa mbere nakumva umuntu ushaka kurwana n'uruhinja imburagihe, icya mbere cy'umugore ntagiye nuwe, n'ubundi imiryango irabizi. Ariko kuki mudaha agaciro? Umbwiye ko mwafashe Kuki mudafata ibintu ngo muhereze agaciro no Umbwiye kubera ko bafashe irembo gusa. Kuki mudafata Reka ibintu muhereze n'ibindi agaciro? birori byose bibeho, mva Buretse gato. mugere mu rugo. Ahubwo wagira ngo arashaka Timoteyo, kumutera inda, Timoteyo. hanyuma agahita abyihorera, ubwe ntibuzaza. Aterwa amabuye. Kuki mudahereza ibintu agaciro? Kuki mudahereza ibintu agaciro? Ni ukubera iki ushobora kuba wabana n'umuntu, ukabana n'umuntu mu nzu, uzi neza ko ushaka umwana we, akubwira ngo tuzabona umwana Imana nitanga urubyaro, afite agapira, yari urubyaro imyaka 5, ntanakubwira ati: "Chéri, ngewe tuzabyarana ko twasezeranye, umbabarira narifungishije"? Kuki atabimbwira se? Ni kabakobwa tumere niba wese ashaka kubyara. Nanjye rero nafashe igisambo. Ahubwo se gukora Hari ikindi. Igisambo se ni igihe gisambo? Erega uriya mwana ntabwo wamubyaye ku buryo umubwira ati: "Ndagutegetse byara." Niyo se yabimubwira Sawa. nawe ntiyabimubwira. Icyo nafashe Ahubwo se nagifashe. umukobwa we aramuyobewe. Latifa arwariye? Gusa ndabizi, ntabwo mbizi. Gute se utabizi kandi ariwe wamujyanye kwa muganga? Ariko nahamagaye bene wabo baza kumutwara, bamusigaraho. Rero sinzi, wasanga sinzi aho bagiye. Njye nta kintu Ku buryo mbiziho. ushobora kurekura umuntu ujya akagenda ntumenye n'ahantu yagiye? Si sabe iwabo hari uwamwibye agumana. Ariko niba ari ab'iwabo, twe nitwe dukorana nabo. Simbizi rero, ngo mubikurikirane kuko njye nta kintu mbiziho. Ese ubu nakurikirana Peter, nkakurikirana Latifa, kuguma mujya nkora iki? Hanyuma utahe. Eh? Utahe ujye mu rugo, hano hasigare tamu. Okay. Si ubwo ibintu mba nkubwiye ubyumvise cyangwa ni ukubifatira mu Nabyumvise, kirere? ndataha. Kandi reka nkubwire, ni ikintu uba ushaka kuzadufungisha, Pamela, ni ikintu urimo urashaka kuzadufungisha. Ni gute ushobora kuvuga? Icya mbere ni uko iriya foto yawe n'ubu ntabwo irambuye mu mutwe. Gukurubana umuntu hasi, nta uzi ko wagira nta mutima ugira. Ako reka nkubaze, ko turo 50 upima, urabona nakikorera umugore utwite? Tuvugishije ukuri kw'Imana, urabona Hanyuma ibyo? Ukumva donc wari ubonye umwanya wo kumwihimuraho, uramukurura hasi nk'umuntu donc. None se hariya si amakaro uboshye ari muri sima cyangwa mu makaro? We kutajya uharyama. Rero ntabwo ibintu bidakomeye pe. None se ubwo Peter arasigana nande? Nakubwiye ngo utamaraza kumurwaza, genda kwanza, ntukajye umwifunguraho gusa, ntabwo ubyumvise. Icyemezo nafashe nagifashe, ariko Ninde utakuzi? Ibintu byo Ndamaze, ariko kubyara aka urambaza kanya. ko umuntu utanzi wowe, hari utakuzi wowe, hari utakuzi wowe, wamenereye, hari utakuzi wowe. Ndajya, nawe ndakwe toka toka toka, none ntunza kwiza, hari Hano se utakuzi. byagenze bite? Hari utakuzi wowe, nawe ugira ngo uvuge mu mwanya wanjye, ndavuga n'ibintu bizima bifatitse, ngo impinja, ngo nizi iki? Pole, byagenze bite? Ubu ngo yarakajwe ngo nuko ngo Teta ngo yanze gusama, ngo imburagihe, ngo atari abana, ngo ntatwita, ngo yarifungishije. Ibyo turi aho ngaho ubu dukora ubusa. Niwe wamenyereye kwica. Tukumva ibintu ni cyane cyacu kurya. Ni icyo gusa cyangwa Mbese ngo agiye kugira ngo udice? Iva kuvuga gusa ibintu bidashinga. Icya mbere cyo, umuntu n'abana bakurikiza amategeko, ikintu ruzi urakizi. Kandi umukobwa n'ubu ntabwo agiye n'uwe. Njye nyine uyu Kuba mwana. ataratwita, kuba yaragiye kwifungisha mbere y'igihe, ikibazo ni ikihe? Warifungishije? None se uyu mwana kuki atifungishije? Kuki atifungishije? Erega buri wese na Warifungishije? plan ze. Warifungishije? Njye none se wari wabona ntwite? Ese Paul, ubundi ikibazo Muri ufite ni Ikindi, icyaha? urashaka umwana, uriya waramushaka. Aramushaka nyine, kandi nakoraga amanywa na nijoro. Yajya. Amushaka. Nakoraga amanywa. Gusa ibyo bihuriye? Aramushaka se yari Mwararyamanye se? Ajya. kwifungisha? Uyu rero yigira na Joe, akaka akagenda na Joe mu bintu bidashinga. Mwararyamanye se? Ah sha. Nase kuki uhise Ese utekereza reka ko mubaze. mwaryamye? Ikibazo Mubaze, ufite mubaze iki? Uretse Njyewe gato umunyambe. mubaze. Ikibazo ufite ni iki? Ni uko Teta yifungishije, cyangwa wenda ni uko utagiye kubyarana na Teta? Ni uko yifungije, kandi nkaba nashatse umwana imyaka n'imyaniko naramubuze, nirirwa ncukura ncukura amanywa na nijoro, nkaba narabuze urubyaro. Ngwino nkwereke ibyo bimwe wambwiye. Ngwino ariko nkwereke ibyo wambwiye gucuranga, nkwereke. Amahoro. Njye rero ibintu biba no muri uru rugo njyewe bya Ya, ibi ni ibyana biba mu itorero, ba nyina babifasha bagira bate, bijya rero ibintu by'ibigoryi sibyo bihuriye. Nase imitungo ya nyina ni Nyine barakirize bajeyi burabo kizi stress z'impinja, kiba gishaka uruhinja rwirirwa rurira rugira rute, ibintu bidafite epfo na ruguru. Yanjye kora arantunga gusa, njye nta nubwo mbizi ko ari ibi nakora. Ariko se koko, reka nawe tugaruke ku byawe. Igihe twagiye dupanga, nubwo ntamenya uko ubihinduye, ushaka kugira ngo mpangire, ngo kandi warenzaga amafaranga y'ikinini, kandi nkaniyumviye ko wifungishije, ayo mafaranga abaga ari ay'iki? Uragiye utari ubutekamitwe. Abantu bo muri ariko rero nubwo wahoze useka pole, nta ubwenge bwawe buracuramye. Ubwo si byo ni ibibazo uri kumbaza? Kandi wivugiye ubwawe ngo warifungishije. Niba narifungishije. Nose amafaranga nyakaga yo kurenza hejuru y'iminini n'ayi? Nigeze ndyamana nawe? Nigeze ndyamana nawe? Ariko hariho wumva ko byaga biri muri iyo nzira. Ariko urabizi ko ngiye kuko nta ibintu bitarimo amafaranga nagombaga kongeraho nyine. Ati nawe uri umutekamitwe kandi Abifata uko ubyumva muba mugira, Oya, ariko uri mutere muno umutekamutwe. Munamado ko mwiboneye gutyo mbira. Erega nkumva nkubonye. Ubu mbonye. Ikinini hajya ngo ugomba kumira ibinini, ngo ni bine, ngo kimwe 30,000 30 by'ibiri. Icya mbere cyo Ariko mwumva se, ngaruye ubwenge, nta ubu binini n'ubu bine wamira nturamenya mbese. Ubimirira icyarimwe, ikindi abaga yarengeje hejuru. Ati nawe Nturamenya. Nuko nkwemera ko ntabwo uri Nturamenya. Ah, shijya. Nagombaga kurenzaho nyine amafaranga yiyongere. Hari uwanga 100 mu rindi se? Ntukajye ukabya nawe umere. Ariko ndashaka kubaza, kuki buri gihe uhura ni akantu k'inzara nyinshi, kandi ubona umukobwa mu kazi? Uri kubona se nsa nk'inzara? Iyo umbonye ubona nsa nk'inzara? Ariko iyo wikaragana umenya ubwana n'ugenda n'ururimi hasi. Ndushyire hasi se kubera nde? Kubera Kugira wowe ngo mbese ugaruye diaspora. Ugaruye ya mapeti yawe ngo y'ubwa diaspora, niba ari ubu diaspora. Ateka nigenda. Umva mfite inzara. Utangiye sinjya kugenda nawe. Ubundi inote nta kintu umuntu Buri gihe tutangira tugatangira guterana amagambo, ariko wumva nkubonye amafaranga y'ibinini 50,000, ntabwo nako ngo ashaka ngo iry'ibi n'iby'iry'ibi bibaho, wumva nkubonye kandi kuko natuma nkunyujemo ijisho. Umva, amafaranga aravuga. Ah, We shit. wowe urakina n'amafaranga Oya, y'umwana genda, w'Imana. Ah, shit. Ariko rero iki gihugu nacyo ni ikiwerewe burya. Arakinisha amafaranga aguze umwana w'Imana, njyewe ari kuyanzanamo kuko natindiye. Mama, uyu munsi waraye neza? Urumva wishimye mu mutima wawe ko mushiki wawe yaraye hano? Ubu nanjye cyakora ntabwo. Ega ibindi ibi bintu ntabwo ari ibintu byo kuvugwa ngo ugende ubwira abantu muri karitsiye, abantu bose bazabimenye ko bamenya asiga abana na mushiki w'aha ngaha. Ari nuko undi ugenda uvuga muri banararana. karitsiye bamwe. Nyine nawe bishobora gucika kugira ngo undi mugore muri karitsiye ati Uwuhe? Ko tubona agakobwa kinjira k'inzobe ni akandi. Uwuhe? Ngewe wari wambona nari n'umugore n'umwe muri iyi karitsiye ko ntazi nuko bitwa? Ego. Yego. Ubona ko njya nkubona kwa Kerere. Ariko mana, ngewe Wajyaga kwa Shabani se? Ah, tubyihorere mbamye. Ngewe wenda nubwo ntabi uriya mukobwa yinjiye hano n'abishaka, ariko wenda ukuntu nabonye nijoro wari wishimye, washyushye, washyuhagujwe, navuze ati reka ndeke inshuti yanjye yishime. Ariko manze nkubaze, mushiki wanjye ntabwo ari mwiza? Ni mwiza pe. Ntose ikibazo ufite Ni mwiza, niyo mpamvu Buri cyiza nashaka kibura kwava hano. Buri cyiza cye rero kirimo, ntabwo azigera gutesha umutwe n'umunsi n'umwe. N'umubwira ngo ntavuge, ntabwo azavuga. Nuvuga ngo yicare nk'agapozompo, azaba nk'agapozompo. Noneho nzamukoresha. Umva rero nkubwire. Nk'agakingirizo. Reka nkubwire ikintu kimwe ntashaka, ntakunda, kimbangamira, ku buryo ubu ngubu numva natangiye kuba nk'umuntu urwaye, ariko indwara afite ndahize sinakwirirwa njya kwa muganga. Bame, ntabwo nkunda kuba mu rugo rurimo abagore benshi. Wari umugabo se? Eh? Wari umugabo? Ntabwo ndi umugabo, ariko nta nubwo rwose nkunda urugo rurimo abagore benshi. Barancisha, mba numva nazi ukuntu umeze muri njyewe, mba numva nta mahoro mfite. No kwanga ko uriya mukobwa aza hano akahaba si ikindi, yego harimo ari uko ari kubera ukuntu asa n'umugabo dutunze muri uru rugo, uzi ukuntu ameze, ariko ikintu gikomeye cyane. Ni ukwanga akavuyo k'abagore benshi mu rugo. Nanjye ntabwo nkakunda buriya, kuko nanjye mburumbye ngo umese ikariso, unyiguza kariya gasume, ntekera kareti, undi mu gihe nyir'ibyo ngibyo amasahani yogeje ko arimo aratuma y'ubusazi. Biranjagara. Ngo cyuhiriza amazi yo koga. Keza kiyo ahangaha noneho Keza bagarema hano, nabona Keza ngamya ngo ngende njye mu cyumba murebe ngo nsasira bamenye aze kumfura tura dukariso. We na Bijou, wowe nawe uri aho ngaho, wowe ukunda ibyo guteka gusa, uteka ibi ngibi, untekera umugabo, ukore usore nawe ngwino ngutume hano. Bamereka nkubwire, njyewe ntabwo nkunda kugorana, buriya nanagufasha pe. Wamfashije nanjye nagufasha. Bame, wambwiye ko ufite ikintu cya danger cyatuma Sore yasohoka muri uru rugo, sibyo? Wese izi ko ajugunye toilette, nako telefone yanjye muri toilette, yumvaga afite ikintu yakoze cyahatari. Buriya niko babitekereza, ariko nshaka ko njye nawe tumwishyura. Buriya ngo umugabo ngo ntabwo agomba kuba afite akaboro kamwe, agomba guteganya n'akandi kaboro kaka Ka kabiri. Ni ukuvuga ngo niba ufite kopi y'ikintu, original copy, basi yagize utumwe na pirate yayo. Ubwo igihe umuntu ashobora kuzavuga ngo njyewe ntabwo nshaka ibi ngibi, ndashaka pirate, ukamukubita pirate ko ariyo yakoze iki ashaka, cyangwa akaba adashaka ankurere, akamuha noir blanc. Rero ikintu nkubwira ni ikintu kimwe kiriho. Buriya ngiye nakubwiye ko mfite kopi y'iriya videwo, ntabeshya. Rahira nose bame, wambabariye tukayikoresha. Njye uriya mushiki wawe natangiye kumwiyumvamo. Sibyo? Urabona ko uriya muntu yanaza hano tukamutubura, kumwe ati twese turavukana, papa yaradutaye, dufashe turi imfubyi. Rero sinzi ngo kuri mushiki wanjye bakabyemera. Rero wowe mbabarira uzane ayo mashusho tuyereke Kanimba. Kanimba ndabizi aracumba, yirukane Sore, dusigare hano twenyine. Hasi ko Sore ariwe muntu wemeye ko uriya mukobwa mushiki wanjye aza hano, wowe ukaba wari wabyanze, ubu ngendere ku ki gituma twirukana Sore, we tukagusigaza? Njye reka nkubwire, uko byagenda kose, ibyo twahuriramo byose bibi, bame mpura nibuka ko ariwe watumye mba ndi hano. Nta kibazo njyewe. Ngomba kubikubahiriza. Oya, ibyo ngibyo kuva n'ejo warabimbwiraga ngo urimo uranyubaha, nabyumvishe. Ibyo kubaha rwose ntabwo ari ibintu nsanzwe menyereye, ariko mabusha ubundi ko ibintu bikubangamiye wakwahukanye. Ko wagira ngo uri masenge. Oya, Nahukane. Ndi nkongera kugira inama yo kwahukana, ibintu birakujagaritse ukazagakora urugo rwaratuje. Ntabwo ushaka kuzana ayo mashusho ngo tuyereke Kanimba, Sore sohoke muri uru rugo? Ese bame, wakwemera? Ngwino hano nkubwire, ngwino hano. Niba udashaka kubikora kuri icyo kugira ngo wowe na sister wawe mugume hano muhabe imyaka mushaka, ndakurengerezaho n'amafaranga, sibyo? Uzane amavidewo. Angahe? Ushaka angahe? 200,000. Ariko disi ndaguha 300, ndaguha 300, ubanze uzane ayo mashusho nyarebe ndebe ko ariwe. Iyo nimeze nko kwikinisha. Oya, njye Ukunze wongeraho irindi 100 ugahita Oya, ni uko uba umbwiye udufaranga tw'abana, utwo dufaranga ntidushye rwose, kandi ikintu ugiye kunkorera kirakomeye. Ariko njyewe ikintu kimwe nagusabye mu buzima bwanjye rwose, mabuja, siko twatangiranye ndimo ndagutereta, ndimo ndakora ABCD, urashaka kutwikana mabuja wundi. Reka nkwereke ikintu kimwe, mbabarangiye ugenda ujye mu cyumba wifata akavido wambaye ubusa. Ikintu Urumva ukamembe nkabitse nk'ikintu kibanga, nanjye niba muko utangiye kuzana imikino yo kubangura ngo nshaka ko twumvikana, nzakajugunye hanze. Yego ye, sawa di, ndumva ufite ubwenge. Akubame, ubu ngubu ari ukugira ngo njye kwirushya nifate video nigire gute nkuhereze, no kuba waza wowe video ukanyifatira sibyo birenze. Video yanjye nambaye ubusa nshobora kuvuga ko nanjye kuyihakana ikayobera kuri wowe, wandega he niba nsanzwe nzimwoherereza? Ariko byibura uyifashe nawe urimo gutya, ibyo byaba birenze. Ugende witekerezeho, sibyo? Ngende njye kuzana video njye koherereza. Hari ukumereza Nundangiza. video? Video yoroshye, ni video ya uriya mugabo ari hano muri rugo. Nyine ngende ari munsi ashaka. y'igitanda yambaye ubusa, ariko noneho ngende nakomeje kugenda mbifata mbigira ibanga rikomeye, ariko ndimo ndumva umuntu urushaho kumbabaza, nsohora akabati kanjye kuko numva ko nta bintu byo kubika, nta serire kagira. Bambe, nagushaka Urumva ibintu rata rero, byinshi, mbabarira. Buriya Sibyo? rero mabuja wanjye rero, uzi ko ngukunda, nta bintu byinshi cyane, umpaye 100 muri turuwasa urunyemereye, muremo n'agatike kagenda kajya kuzanira izo video. Piripiri yarimutse, asigaye atuye ahantu kure, kandi ni umuhungu wabanaga na Piripiri Nanjye mbikiye video. Imaga screenshot k'izo video, nanjye nyaguhe. Njye nta kibazo kirimo. Nyine. Reka ngurukireyo. Ushaka ukuntu, niba utanyizeye, mereza screenshot. Njye ndakwizeye, ndakubwira ko njye ntajya nkwizera. Genda ukazane bame, nta kintu ari bugukorere. Kwirukana sore mu mushiki wanjye akaguma aha ngaha. Yego, ndanakumasa, ndagukoresha byose bishoboka. Hari umugore wari wakumasa? Umugore utari n'uwawe noneho, uri umugore w'abandi araryoha. Jackie, umva se? Iki? Byose njya numva bivugwa. None? Bimeze bite se? Uyu munsi rero ntabwo uri bukomeze kuba ibintu bivugwa, ndakumvishwa umugore wundi Umugabo aryoha. se w'abandi wese aba ameze ati? Ewe, ni ibikatsi, nta mugabo w'abandi uryoha pe. None bwira vuba se. Cyamabuje mama, mumva kimeze nk'igipiza, noneho cyo umuntu yayishunaho biriya biboro bimwe biba bimeze nk'amavuta y'inka bita bikajya bikujya ahangaha. Asoni Paul, mu by'ukuri ubabajwe n'iki? Mubabajwe n'iki? Nose ntabwo wanteye inda? Numbwe mubabajwe n'iki? Hanyuma se ntabwo wanteye inda? Kuba yakwifungisha bigutwaye iki? Nta mwana uri kwitegura? Ariko wowe uzi kugira ngo umuntu akubeshye imyaka yose, kugira ngo ubone umuntu akubeshye imyaka yose ngo turacyategereje, ngo mbana nitanga urubyaro, ncukura amanywa n'ijoro, ncukura. Nose wagira ngo abigenze gute? Abigenze gute? Hanyuma rero solution, reka nkubaze, ariko ubundi tujye kuvuga amagambo Hanyuma menshi. hari ubukwe mwakoze? Njye nawe twarabakoze se harya? We, njyewe nuko byabayeho, kandi njyewe rega ndanagukunda. Arewe, hanyuma kuki bitabayeho se waranyanga? Ibyo tubishyire ku ruhande. Wewe kuki utabikoze se ubundi? Wewe kuki utabikoze? Subiza icyo kintu noneho mbone gukomeza kumbaza. Kuki wowe utabikoze ngo uboneze urubyaro? Ntabwo njye mbishyigikira, ntabwo mbyemera. Kubera iki? Nyine nuko njye ntabyemera. Nyine kuki utabyemera? Hanyuma ukamushyigikira. Kuki adatekereza ko yaboneza urwo rubyaro se akazarubura burundu? Ubundi uboneza ibyo kuki ibyo utaragira? Umunsi ukeka kuri ari umwana atabizi. Hare we. Harya ngo nako mwese muri bamwe. Hanyuma se kutamugira iyo nama? Ese undi ufite ikihe kibazo? Umwana niba ari umwana ushaka, ndatwite, ufite ikihe kibazo? Ikibazo cyanjye urakizi, cy'uko nabanye n'umuntu tukabana igihe kirekire ambeshye. Nta kindi kibazo kindi mfite, ibindi byose byarangiye, ariko nicyo kintu cyo gushaka kunshanya akangira ikikorya. Yego ye, nuko marayika we, wowe utamubeshya, ariko mana. Ubeshya iki se? Ariko mana we, harya ibinda ntwite ni iyande? Ni iya Timo wagowe. Ariko ye, hanyuma se nanjye nifatanye ndambwire Teta ko ntwite?